ndabaramukije kandi ndabahaye ikaze mwese abakunzi ba bbc gahuzamo iryango izi zimwe mu ngingo zigize ikiganiro cacu co kuri uyu wa mbere itariki mi 25 z'ukwezi kwindwi muri bibiri na umuji wa goma muri repubulika ya demokarasi no, ya kongo wazindutsemwo imyerekano yo kwiyamiriza monusiko yagiyemwo n'ubwononyi aho nyine muri repubulika ya demokarasi ya kongo ishyirahamwe riharanira agateka kazina muntu Human yumanilayiti Watch rivuga yuko hari abantu bagera ku mirongo ibiri n'icyenda bagize ubwicanyi ndengerabutungane buregwa umugwi emventwa muri rucuru ariko uwo mugwi wowo urabihakana tubafitiye n'amakuru y'inkino muri iki kiganiro gihagarikiwe na jacques nitegeka ni mu kanya mubanze mutega amatwi amakuru yo hirya no hino ku isi avugwa hano kuri bibisi mushikirizwa na perezida nsinga abasirikare bategeka myanmari bashyize mu bikorwa igihano cy'urupfu bakoze bwa mbere mu myaka mirongo byakuruye ukwamaganwa bikomeye na roni ndetse n'imiryango y'uburenganzira bwa kiremwamunu abagabo babiri muri bane banyonzwe bari baramaganye bikomeye ihiriko ry'ubutegetsi ryo mu mwaka ushize wa bibiri na makumyabr n 1 ibindi kuri inkuru ya kseri ya haton muri byumva mu ijwi rya vet kabates hamin minhu yari impirimbanyi uvuga icyo atekereje adatinya wari warigeze no gufungwa imyaka cumi n'umunani ku gihe cy'ubutegetsi buherutse bwahoze ari ubwa gisirikare naho hofu Yatho yari umuhanzi w’injyana ya hipopu akaba yarahoze ari n’umushingamateka watowe mbere y'uko haba ihirikwa ry'ubutegetsi mu rubanza rwabaye mu muhezo bigaragaza ko n'ababunganira mu mategeko batari bemerewe kwinjira bahamijwe ibyaha byo gufasha mu bikorwa by'iterabwoba izindi mfungwa zirenga ijana nazo zishobora gukatirwa ubwo gupfa icyo gihano cyo kunyongwa cyamaganywe na oni imiryango irengeri muntu n'ibihugu nk'ubuyapani na kamboji nubwo impirimbanyi zemeza ko ibihano biremereye by'ubukungu ari byo byonyine byabuza abayobozi b'abasirikare muri myanmar kongera gukatira abantu urwo gupfa umuryango uharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu wasabye ku mugaragaro singapuru gushinja ibyaha byibasiye inyokomuntu perezida wa shiranka wahirizwa ku butegetsi Gotabaya raja paki isa muri singapuru muri uku kwezi uyu muryango international truth and justice project ukorera muri afurika y'epfo watanze ikirego ku mushinjacyaha mukuru wa singapore ushaka ko amuta muri yombi kubera kurenga ku mahame y'iitegeko mpuzamahanga mu gihe cy'imyaka makumyabiri n'itanu ni yaranzwe n'intambara y'umwiryane mu gihugu bwana ajapakisa wahungiye mu gihugu cya singaporu nyuma y'imyaka nyuma y'ibibazo byinshi by'imyigaragambyo ikaze ya rubanda yari minisitiri w'ingabo muri bibiri n'icyenda igihe igisirikare cyakoreshaga ubuhubutsi n'ubugome mu guhungabanya umutekano w'abatamiri bashaka ubwigenge imiryango iharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu ivuga ko abasiviri b'abatamiri bihumbi mirongo ine bapfiriye mu ntambara ingabo za guverinoma zakoze mu bwicanyi yicarubozo ndetse n'ifata ku ngufu rishingiye ku gitsina ubuhinde bwarahije perezida wabwo wa mbere uturuka mu bwoko bwa ba nyamuke mu muhango wo kumurahiza doropadi nurumu yavuze ko yashimishijwe cyane no kuba abantu bari baravukijwe amahirwe yo gutera imbere mu gihe cy’ibinyejana byinshi bashobora noneho kwibona mu ishusho ye madamu murumu uri mu ishyaka riri ku butegetsi rya BjP ni umugore wa kabiri gusa ugiye ku mwanya w'ubutegetsi bw'ikimenyetso gusa yavukiye mu muryango wabo mu bwoko bw'abasantale muri leta ya odisha yabaye kandi umukobwa wa mbere mu murenge we wose wagiye ku ishuri uyu muperezida mushya rero mbere yo kujya muri politiki yari umwarimu abanyatunizi bazindukiye mu matora y'akamarampaka ku itegeko nshinga ricya ryateje impagarara rizagena ububasha budasanzwe bwafashwe na perezida kayisayidi mu mwaka ushize kugumaho u buryo bwa burundu izi mpinduka zizatuma kandi inteko ishinga amategeko ijya munsi y'ububasha bwa perezida kandi rivaneho uburenganzira bwinshi bukorwa mu kugenzura ububasha bwe abanyamakuru baravuga ko abantu badashishikajwe cyane no gutora kandi amashyaka akomeye mu gihugu na naleta yanze kwitabira aya matora baasaid ariko byitezwe ko ari butsinde kubitabire buri hasi avuga ko impinduka zikenewe mu kugaragaza o kuragiza ibiazo byaolit' dufite amafaranga menshi n'ubukire bwinshi kandi n'ugushaka kwacu kuri hejuru muri gahunda yo kubaka tunisiya nshya na repubulika nshya bitandukanye na kahise ariko abamunenga baravuga ko tunisiya iri kwerekeza mu nzira igaruka mu gihe cy'ubutegetsi bw'igitugu bwabanjirije impinduramatwara yo muri bibiri na cumi na rimwe yiswe arabu sipuriningi umuryango human rights watch uravuga ko umutwe w'inyeshyamba za emmkumyabr t wishugambiriye abasivire bagera kuri makumyabri n'cenda mu burasirazuba bwa repubulika demokarasi ya kongo mu kwezi gushize abatangabohamye babwiye human rights watch ko mu bwicanyi bwabereye iruvumu mu ntara ya kivu y'amajyaruguru inyeshyamba zishe abantu cumi b zakekagaho guha amakuru abasirikare ba leta ya kongo ku birindiro bya m makumyabr na gatatu abandi bivugwa ko biciwe mu bitero byakurikiye muri ako karere hagati abigaragambya banabaronye kandi banasahura ibirindiro bya runi mu mujyi wa goma ubutumwa bw'ingabo zibungabunga amahoro bwa munusiko muri congo bwanenzwe cyane kunanirwa kugarura amahoro muri aka karere iyi ni ibisigahuza miryango y'umva no kuri kizu fm muri uganda no kuri bibisigahuza akadomo komu ministiri w'ububanyi n'amahanga w'uburusiya serigeyi lavurov yavuze ko nta bariyeri ziriho zibuza igemurwa ry'impeke byambo bya ukraine bwana lavrov yabivuze ari muri repubulika demokarasi ya kongo mu rugendo rwa kabiri ari kugirira ku mugabane wa afurika yavuze ko mu masezerano uburusiya bwagiranye na ukreine mu cyumweru gishize nta kibubuza kugaba ibitero ku bikorwaremezo bya gisirikare muri ukreine ariko rero umujyanama wa perezida wa ukreine miakalo podilako yamaganye uru rugendo avuga ko ari amayeri ya mosko ku rubuga rwa twitter bwana podilak yasobanuye urugendo rwa lavurove nk'urwerekana ibyishimo by'uburusiya ku kabaro k'abandi yongeyeho ko mosiko mu magambo ye yateje inzara noneho ubu iri kujya kwihanganisha abantu fantine urakoze perezida wa senk'iyumvani no kuri iyo nkuru tujya duhera ko mu makuru yacu arambuye yarahereje ahejeje kwbibabwira mu kanya pruzidensengiyumva yuko umushikiranganji wimigenderanire w'uburusiya sergey lavrov avuga yuko atanze nzitizi zihari zo gutwara ingano ziva mu bivuko vya ukrene inyuma y'aho mu ntu iheze ukrene n'uburusiya bishyiriye umukono kumumvikano wo guhinzira ubwato buzigemura bana lavrov ivyo yabivugiye muri repubulika ya demokrasi ya kongo mu rugendo arimwo muri afrika inkuru ya pathense atuhayire mwishikirizwa na victoria Wong uburusiya burasa n'ubugerageza kwivana mu kato bwashyizwemo mu rwego rwa diplomasi n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi mu gushimangira umubano wabwo n'ibihugu byinshi byo muri afurika bwana lavrov arakomeza urugendo rwe muri uganda aho agomba guhura n'umukuru w'icyo gihugu yoweri museveni bakazaganira uko bazakomeza umubano w'ibihugu byombi intambara ikomeje kuba hagati ya ukraine n'uburusiya yatumye ibiciro by'ibitoro bizamuka ituma afurika igira ikibazo cyo kubura impeke n'amavuta yo guteka ejo ku cyumweru minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'uburusiya yari muri misiri aho yijeje abategetsi bayo ko nta kizakoma mu nkokora ibikorwa byo kohereza impeke muri iki gihugu iyi ntumwa y'uburusiya kandi izanasura etiyopiya mbere y'inama ya kabiri ihuza uburusiya na afurika iteganijwe kubera adis ababa mu kwezi kwa cumi cyangwa kwa cumi na rimwe inkuru ya patience atuhayire tukiri aho muri cong amaukuru avuga ko mu gitondo c'uno munsi ubuzima muri buji bwari bwahagaze kubera imyerekano yahabereye yo kwiyamiriza ingabo z'ishirahamwe mpuzamakungo makongoni zishinzwe kubahiriza amahoro muri ico gihugu monisico amakuru dukesha ibigo vy'itangazamakuru bitandukanye avuga yuko iyo myerekano yari yateguwe n'imiryango idaranira inyungu za politique societe civile n'imwe mu migambwe yaranzwemwo yara imigumuko hari ibigo vya monisco vya senywe ndetse n'ibifungurwa birasahogwa igipolisi cakoresheje imyukira irakira mu maso mu gutatanya abari mu myerekano mu kugerageza kumenya icateye iyo myerekano uh, ku ngabo za monisiko zimaze imyaka igera ku mirongo ibiri zihagararira kugarura amahoro muri icyo gihugu navuganye n'umwe mu babaho igoma jean bosco sebishyimbo yambwiye uko byagenze hano mu kuri goma ndetse no muri sida ari we waganiye n'abaturage aravuga ati ntabona impamvu ya munisiko gukomeza kuba ahangaha nyamara akaduruvayo n'amahoro baje gushaka bidashira kandi n'amakuru ku baturage bacu bagakomeza kuba menshi cyane nivuga ngo ngiyo yaje kwakirwa n'imiryango bita nka za sosiyete sivile nabonye n'ikominike y'ibyama bya politike bimwe byashize imbere imigaragambyo ni gutyo mbese mobirizasiyo yaje gukorwa ku buryo ubuzima bwari bwahagaze muri uyu mujyi wacu wabagumana ko twumva abo bagiye mu myerekano bagiriza muntu yiswe ko atatu yakoze muri iyi myaka irenga mirongo ibiri imaze muri kongo uruhara rwabo mu kugarura umutekano ntibaruharura ntacu waruvuga ko turibuka yuko mu nyisiko ngaho nye tutagiye na kure mu mpera za bibiri na cumi na kabiri uruhara yakoze mu kwigizayo uyu mugabo wa emuventi wasuye wasubiye kubyuka urabizi umuturage we ikintu cya ngombwa reba ni ukuvuga ati mbese aho munisiko ibereyeho iyihe mitwe yibaje intwaro yavuyeho none abaturage bakavuga bati ese iyo munisiko imaze ikiganiro cyane cyane ko hari ibikuru byinshi bikurikiranwa ugasanga nk'indege zijya hirya no hino nyamara za munisiko amakuru menshi akavugika ko hari uburyo budafudutse bwa munisiko bwo kuba yaba ikorana n'izo nyeshyamba ahanini ziba ziri mu duce bacukura amahumbezi y'agaciro rero ugasanga ko abaturage benshi bumva yuko ibyo ngibyo ari byo basubereyemo akaba ari byo bituma akadura ayo kadashyira iwacu kuko batifuza kuzatahanarya hari abantu benshi bashobora kwibaza impamvu nimba monisiko uruhare arwaye rutagishimishije impamvu leta ya kongo iki ikibazo yumvikanye na ONU kuko monisiko yaje bwumvikane bw'ishyirahamwe mpuzamakungu n'igihugu yego nibyo natwe aho niho ho imikorere y'igihugu cyacu cyane cyane inzego z'urwego rw'igihugu kandi ari zo ziyoboye igihugu kubera ko ubutumire bwa munisiko igihugu cyacu cyabukoze aho kugira ngo basubire mu nzira nk'iyo ngiyo bumve yuko munisiko yasubirayo nk'uko yaje igihugu kigafata imyanzuro icyo ngicyo nicyo usanga kabisa natwe tutacyumva nk'abayobozi batoya bari mu rwego rw'intara dusanga yuko icyo ngicyo ntikerekana ibitagenda hejuru mu nzego z'igihugu ko twabonye ku mbuga nkwaniro hagaragara nk'ibi bya uduce wasanga abo ko baraturira akaboneka yuko umenya akaguma ubuzima bwabandanije ukuri kwamye amasoko araremarema abantu urujya n'uruza rurakomeza kuva mu gitondo mu rukerera ni ukuvuga ko ibintu bitari byoroshye abaturage benshi baheze mu mago yabo ari natwe ntabwo twigeze gusohoka ariko nyuma saa sita ba saa mwane abantu batangiye kujya hirya no hino urabizi muri goma turafite amabuye menshi baterera mu mihanda igipolisi cyakomeje kurwana nabyo kugira ngo kibimareho muri make ya makuru ni ayo ngayo nshobora kubaha jean bosco sebishimbo twavugana ari mu mujyi wa goma ni umunyapolitike rero aba muri uwo muji mbonereho gukosora kuri ya nkuru twababwira mu ntango yerekeye kugemura ingano zituruka muri ukrene inyuma y'umwumvikano hagati y'ico gihugu n'uburusiya umushikiranganji w'imigenderanire w'uburusiya serigei lavurov ntiyabivuze ari muri repubulika ya demokarasi ya kongo ahubwo ari muri repubulika ya kongo reka rero dukomeze n'iyi nkuru yerekeye imyerekano yo kwiyamiriza monisiko mw'itangazo monisiko yonyene iravuga yuko yiyamirije yivuye inyuma igitero ku nyubakwa zayo ziri igoma muri neokivu zagabwe n'umugwi w'abasahuzi bikitse iruhande y'iyo myerekano kanatsinda ngo yari yatunganijwe ataruhusha rutanzwe n'umukuru w'umujyi wa goma mboni ushobora ivuga yuko itewe umwitwarariko n'icyo kibazo gikomeye cyakurikiye amajambo mabi kandi y'iterabwoba adaca ku ruhande yashikirijwe n'imigwi hamwe n'abantu ku giti cyabo biyamiriza ishyirahamwe mpuzamakungu jacques n'itegeka yacishije amaso muri iryo tangazo rya muniswa muri iryo tangazo kassime diane wungirije ushinzwe ibikorwa by'ingabo za oni muri congo ahamagarira abantu kugira ituza no kwifata mpunisiko ikibutsa ko ibiro byayo bitavogerwa hagendewe ku masezerano oni yagiranye na congo n'amasezerano mpuzamahanga agenga ubudahangarwa bwa ONU yo mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo ine na gatandatu muri iryo tangazo kandi bwa diane havuga ko ibyabaye igoma uyu munsi gusa ko ahubwo nta n'icyo bishobora kugeraho maze akibutsa ko monisiko ifite inshingano yahawe n'akanama kawunti gashinzwe umutekano ku isi zo so gutera inkunga abategetsi ba kongo mu kurinda umutekano w'abasivile yongeraho kandi ko atari mu kajagari akavuyo cyangwa amacakubiri hazaterwa intambwe mu kugarura amahoro monisco igahamagarira abategetsi ba kongo abanyapolitiki n'imiryango itegamiye kuri leta n'abandi mu gihugu kwamagana ibikorwa by'ubusahuzi iyi mpumva ni bibci gahuzamiryango tugeze ku isaha imwe iburi minota 1 i mu rwanda no mu burundi bbc gahuza miryango igoma ni kuri fm mig9 3 n'ibice umunani tugume muri repubulika ya demokarasi ya congo ishirahamwe riharanira gateka kazina muntu human rights watch rimenyesha yuko ryroryaronse nako amakuru agaragaza yuko umugwi m23 wiciye abanyagihugu bagera ku mirongo ibiri 2 mu duce tw'akarere ka rucuru mu buseruko bw'ico gihugu mu kiringo c'ukwezi gishize ababibonyi bavuga yuko bumwe muri ubwo bwicanye indengerabutungane bwakorewe abantu cumi n'indwi icarimwe baketswe kuba barahaye amakuru ingabo za congo yerekeye ibirindiro abarwanyi ba m23 barimwo abandi bivugwa yuko baguye mu bitero vyakurikiye muri ako karere navuganye nujejwe gutohoreza amakuru human rights watch aho muri repubulika ya demokrasi ya congo toma fesi anyiganira ivyo bamaze kumenya kuri ubwo bwicanyi ni muri teritwari ya rucuru muri kivu y'amajyaruguru aho m 23 yagabye igitero cyo kwihimura ku basivile ibashinja ko bahaye amakuru abasirikare ba e frdec ku birindiro byabo Abasivire bamwe biciwe aho nyine abandi bishwe bahunga nk'uko byabaye ku kumwana w'imyaka irindwi wiciwe imbere ya se ari kugerageza guhunga iruseke ni abantu batari hasi y'icyenda bishwe ku ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu bakusanyirijwe mu nzu ku rwitwa ngo rwo kubarinda amasasu aho rero nyine niho barasuwe naho kabindi abasivire batatu barapfuye hagati y'impera z'ukwezi kwa gatandatu n'intangiriro z'ukwa karindwi ndatsindagira ko umubare w'abapfuye ushobora kuba uri hejuru ariko mu bo twemeje ni makumyabiri n'icyenda bishwe

par les, les combattants du, du M23 et euh, que la suite euh, tragique euh, est arrivée. Il a plus des crimes de guerre. Eh bien nous avons fait notre travail d'enquête twakozi pirereza ryacu dufite uburyo bushimitse bwo kwemeza makuru no kwemeza ubwicanyi runaka kwabonye abatangabo hamya barakotse ubwo gicenye nk'urugero bamwe barakomeretsa ari ko baracyariho turabavugisha twabonye abantu bahambye imirambo imiryango yababuza babo les personnes qui ont enterré les corps les les familles des victimes

umugwi emuventwa wowe urahakana k'ubwo bwicanye yuma rirayiti wacu ivuga ari ikinyoma gusa ataho gishingiye ngo kuko iryo shyirahamwe ritigeze rivugana na emuventwa c ngo rishike aho emuventwa iherereye ibyo nabibwiwe n'umuvugizi wa emuventwa w'iringo emuventwa irahakana ibyo birigwa by'amafuti madamu uko ni ukwibasira umutwe wa emu makumyabiri na gatatu hamwe n'igice cy'abanyekongo ni ukwibasira gusa madame none ntimwemere yuko emuventura yaciye muri utwo turere tuvugwa twa ruvumu ruseke n'akabindi ibyo barimo bavuga ubwo twe byaraturenze birababaje ibyo bari kuvuga bagiye bakoporora icyegeranyo cy'abaturwanya abaheza nguni bahamagarira urwangano bahamagarira gukora jenoside ibyo bavuga ni bo bonyine babonye ibyo byegeranyo madame nta kuri na guke kuri muri icyo cyegeranyo reka dufate nk'urugero rwa ruvuma ibyabaye ku itariki makumyabiri n'umwe z'ukwezi kwa gatandatu muri icyo cyegeranyo baravuga ko babibwiwe n’abatanga buhamya ariko ibyo bifite ikibazo kireme n'imitegurire y'icyo cyegeranyo kubera iki bitaye ikibazo kandi Human hiyumarira Watch ivuga y'uko yahuje ibivugwa n'abantu batandukanye barimo abaganga abajyanye kuvugwa bari bakomeretse hamwe rero n'abashinguye abo bapfuye madamu reka babibereke kuko bavuze y'uko ngo hapfuye abantu cumi na barindwi bapfe kubereka basi nimba babahambyemo abo bantu ariko madamu reka tuvuge ibintu bifite ishingiro basubiramo gusa ibyo abaturwanya bavuga babajije nde muri uriya mudugudu bariya bantu bayi yu mani rayiti wacu ntibigeze bakandagiza n'ikirenge hariya Ni bande bagiye kubaza bariya abantu babajije mu ruhe rurimi ngenda ashaka kubimenya ibyo biratuma iki cyegere nyir'ikemangwa cyumarura tuwo kiravuga yuko abarokotse bivugiyewe nyine ubwabo ukuntu barokowe na bamwe muri emuventura batari bashyigikiye ubwo bwicanyi ni ikinyoma cyambaye ubusa ibyo bavuga muri kiriya cyegeranyo madamu ngewe nakwishimira ko umunsi umwe bazaza hano bakaza tukajya hamwe tukajya gusuzuma ibyo birego ntidushobora guha agaciro ibyo birego kuko ntibigeze banatubaza habe na rimwe ntibigeze bagera hano ducungereye umutekano rero ibyo ni ikinyoma cyambaye gusa amadamu nibyo ibyo muvuze ko koko hari aho badashobora gushika ariko bavuga yuko ibiharuro bemeza by'abishwe ari ibyo baba bashoboye gusuzuma neza gusa naho na bunyine babyemeza yuko hari aho badashobora gushika gute bigoye bigoye gute twe twiteguye kubakira kandi tugacungira umutekano wabo kugira ngo bashobore gusuzuma ibyo birego madamu rwose twiteguye kubakira madamu mu kiganiro unana cyo kuri uyu wa kabiri twabateguriye niko nadindakumamu ubwo watewe n'ikikuza hano wambaye ubwo bujipo butagukwiriye kokoaedeu iyo ubona ireshya ityo se niburukarenzaho igitenge umuntu w'umubyeyi koko nta soneiu muee5 ntetse rero ntimuze mutangwe turakomeza n'ikiganiro cya BBC gahunda miryango ubu naho twakire ive bucana yabateguriye ikiganiro cy'inkino imikino kuri BBC gahunda miryango rabashuhuje inshuti za bbc amakuru y'imikino nyahere mu rwanda bakinnnyi bazahagararira u rwanda mu mikino ya common woalth ihuza ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza izabera mu mujyi wa buminghamu mu bwongereza guhera ku wa kane w'iki cyumweru ubu bari muri icyo gihugu mbere y'uko bahaguruka mu rwanda narabasuye aho bakoreraga imyitozo mu bice bitandukanye by'u rwanda abakinnyi basiganwa ku magare b'ikipe y'u rwanda mu myitozo yoroheje yo kunyunga igare icyizere cyo kwitwara neza kiri kuri iyi kipe imaze igihe yitwara neza mu myaka icumi ishize byatumye iza ku mwanya wa kabiri muri afurika inyuma ya eritereya umutoza felix semoma avuga ko afite icyizere cyinshi kuruta uko abakinnyi be bitwaye mu myaka yashize mu mikino ya common wealthashingira kuri eh...

tuzabigeneaikipe yo gusiganwa ku magare igizwe n'abagabo batanu n'abagore batatu usibye gusiganwa ku magare u rwanda ruzanitabira imikino ngororamubiri harimo abagore batatu n'umugabo umwe nimubona ive wiruka metero ibihumbi bitanu na metero ibihumbi cumi icizere nimubona ive afite ngo niuko yahagarariye u rwanda neza mu marushanwa y'imikino ngororamubiri nyafurika yabereye mu birwa bya maurise mu kwezi kwa gatandatu y'umwaka aho yegukaye umwanya wa gatandatu ibihe nakoze muri shampiyonade afurike bizamfasha kugira ngo nkomeze ikommon welfnyikine neza kuko hari kuko navanyeyo okoumukinyiagenda kini mikino itandukanye agenda hura n'abakinnyi bakomeye bafite periforumanse indi mikino u rwanda ruzitabira n'ivoleybalo yo ku mucanga ikinwa n'abakinnyi babiri babiri ndetse n'umukino wo koga u rwanda ruzahagararirwa n'abakinnyi babiri ibipimo by'abakinnyi b'abanyarwanda mu marushanwa mpuzamahanga ntabwo bishimishije muri iki gihe ku buryo urwanda rwohereza abakinnyi bo kuruhagararira bidaturutse ku kuba barakoreye iyo tike ahubwo ari ugutumirwa gusa umutoza w'umukino wo koga mu rwanda rukundo patrick avuga ko kubura ibikoresho ari ikibazo gikomeye insinzi ituruka mu buryo umuntu yitoje bitari gusa muri ekipe nashiyonari ahubwo muri kirebe yitorezamo umunsi ku munsi ubu mu makirebe yabo ntabwo bitoza ku buryo buhagije bitoza ku buryo buhagije bageze muri ekipe nashiyonari ikindi cya kabiri navuze ni suemegipolu turabura suemegipolu yujuje ibisabwa tuvuge aho basimbukira dayivingi bulogisi ntazo dufite bivuze ngo nka sitati tuzazikora mu gihe twageze kuri pisine tuzakorera kompetisiyo pisine yujuje ubuziranenge u rwanda ntiruregukana umudari uwo wo wose mu marushanwa akomeye mpuzamahanga agataho tobi amusani yaciye agahigo kari gasanzwe mu gusiganwa metero ijana basimbuka inzitizi mu marushanwa y'imikino ngororamubiri ku isi yaberaga i Oregon muri amerika yakoresheje amasegonda cumi n'abiri n'ibice cumi na bibiri muri kimwe cya kabiri kirangiza uwo munyanigeriya w'imyaka makumyabiri n'itanu yirutse kurushaho ku mukino wa nyuma nabwo yanikira abandi ariko igihe cye cy'amasegonda cumi n'abiri n'ibice zeru gatandatu cyemejwe ko kitemewe kubera ko hari umuyaga mwinshi agahigo kari gasanzwe k'amasegonda cumi n'abiri n'ibice makumyabiri ko mu mwaka wa bibiri na cumi na gatandatu kari kaciwe na Kendra harisoni w'umunyamerika iri rushanwa ry'isi mu mikino ngororamubiri ryarangiye etiyopiya aricyo gihugu cya mbere muri afurika gikurikirwa na kenya amakuru y'imikino ni ahanyasoreje genda ive bucyana urakoze ive bucana natwe bwe dusa n'abari ko barasoze ikiganiro cyacu tukirangize tubibutsa yuko umushyikirangantire w'imigenderanire y'uburusiya selgera vorove ari muri kongo burazaviraha zova yerekeza muri uganda ntari muri kongo kenshi rero nk'uko nari nabi nabibabwiye mbere iki kiganiro cyari gihagarikiwe na jacques nitegeko na rifurohantine kwizera turabashimiye mwese abahisemo bibisi gahuzamiryango